Blog Talk Radio. Radio ishakwe anda bayoboke bishyaka ryacu namwe mwese mwumva kino kiganiro turaba si ni kuwa 14 ukwezi kwa 4 mwaka 2020 murumva radio ishakwe ijwi ryishyaka ishakwe Rwanda Freedom Movement nkuko twabisezeranye mu kiganiro giheruka twavuze yuko tuza igice cya kabiri ikiganiro cy'ubushize twagikoranye n'abatumire n'ubundi n'abatumirwa n'ubundi bari kuri uyu murongo mukanya ndabafungurira mikoro kugira ngo basuhuze abatwumva noneho dukomeze ikiganiro cy'uyu munsi rero inyito twaye ndagira ngo mbere yuko nsoma iri buri ry'ikiganiro na mbere yuko mvuga inyingo tuza kuganiraho zindi nagira mbanze numve niba bagenzi banjye bahari noneho babibwire noneho dukomeze ikiganiro mikro zabo ndazifunguye ndabanza mpija ndabona uhageze mbere ni bwana Joseph Ngarambe urahura komeye ndakumva neza rwose ndagushuhuje rero nkaba nshuhuje n'inshuti zaradisha kuziro zitwumva murakoze urakoze cyane ndagira ngo na ndabona na Dr. Nkiko Nsengimana ari muri studio ngo atwumva nibwo nyumva neza mwiriwe musanga mfuna Ngarambe yabashuhuje na musonera nizeye ko mukanya nawe abahageze mukomere rero ubwo ndagira ngo nsuhuze abakunda radio yacu ishakwe turi kuvugiraho n'abantu bose bakunda ukuri ku byerekeye u Rwanda nizeye ko ikiganiro kiza cyunganira icyo twakoze ubushize tugashobora kunonosora ingingo twari twasize zisa naho zihagamye murakoze urakoze cyane mu by'ukuri twari twavuze nyine ko twagicumbikishirizaho cyari kigeze tuvuga ko tuzagikomeza uyu munsi none rekana bwana Jonathan Musonera n'abasuhuze murakoze bavandimwe urakoze Rwanda Sixberry udufunguriye ikiganiro nagira ngo mbanze ngusuhuze nsuhuze na bagenzi bacu turi kumwe muri iki kiganiro kandi nsuhuze abakunzi bacu abadukurikira amanywa nijoro mbararika nanone kugira ngo baze dukomeze muri iki kiganiro twiteguye gusubukura ku gice cya kabiri kandi nkomeze no kwihanganisha ababuze ababo muri ibi bihe bikomeye by'icyunamo kugira ngo tugume dufatane mu mugongo kandi turusheho kwihanganishanya muri ibi bihe bitoroshye Imana n'amahoro yayo
bibane namwe muri iki kiganiro. Murakoze. Murakoze cyane, nagira ngo nanjye nongere mbasuhuze nyine nanibutsa abatwumva yuko iyi ari radio ishakwe, ijwi ry'ishyaka ishakwe, Rwanda Freedom Movement. Iki kiganiro rero munsi ku itariki 14 Mata mwaka w'2020, hakaba abatumirwa bakurikira bamaze kubasuhuza, bamaze kubibwira niba hari uwo byacitse, yenda nakongera nkabivuga mu ncamake. Turi kumwe nyine be akaba ariwe umuyobozi wa radio ishakwe, akaba ari n'umwe mu bagize inama na akaba ari umukuru. Sixbe, n'ubu ufite ikibazo, n'ubu ufite ikibazo kuko ranyaruka akagenda rwose umuntu yiyumve interuro. Sinzi niba abagenzi banjye nabo ariko babyumva, ndumva babivuga inkiko cyangwa musona mwumva na ibintu bari gukora. Niko bimeze rwose, niko bimeze, ngira ngo ni mikoroze zigenda zicika. Biracika cyane rwose ku buryo nk'uko wavuze amazina yacu ariko umuntu ntayumve. No kunyihanganira, ndagerageza kuguma hamwe turebe ko bishobora kumvikana kurushaho. Ubu muranyumva neza? Ubu turakumva. Nanjye ndiho ndagerageza kwiyumva ngo numve niba ijwi risohoka neza. Rero nk'uko ryagiye ryongera agenda rikaza ritinze. Nibyo, ndumva harimo ikibazo cya tekinike. Ndagira ngo yenda duhite dutangira ikiganiro, noneho ndebe uko ngikosora ariko ikiganiro gikomeza. None nagira ngo nibutse abatwumva ko iki kiganiro twakise urwango hagati Rwanda ruturuka hehe. Iki kiganiro ni igice cya kabiri cy'icyo twabagejejeho mu cyumweru gishize, cyari gifite inyito yitwaga ese kuko rokora Abatutsi. Nk'uko byagenze ubushize, murakigezwaho na Jonathan Musonera, umuyobozi mukuru wa komisiyo iharanira ukuri ku marorerwa yabaye mu Rwanda, Rwanda Truth Commission. Hakaba Dr. Nkiko Nsengimana, umukuru w'inama y'ubuyobozi bw'uwo muryango, Bwana Yozef Ngarambe, umuyobozi wa radio ishakwe, akaba n'umwe mu bagize inama nkuru y'ishyaka ishakwe, Rwanda Freedom Movement, hamwe na Sixbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'ishyaka. Turakomeza kungurana ibitekerezo ku mpamvu zateye cyangwa zikomeje guhembera urwango hagati y'abahutu n'abatutsi, kugeza imivu y'amaraso abanyarwanda bakica abandi babaziza ubwoko bwabo, ubutegetsi bugasimburana ariko urwo rwango rucogore. Uruhare rw'ubutegetsi ni uruhe? Umuti uzashakirwa hehe? Nagira ngo mpite mpijambo Bwana Yozef Ngarambe. Hari abantu bari batubwiye bati mutinda cyane ku byerekeranye n'iki cyorezo cya corona, ngo tukabigiha mbese umwanya munini cyane. Ariko rero ni ikintu gikomeye cyane, nibwo buzima bw'isi muri iki gihe, nibwo buzima bw'abantu kuri iyi si. Ntabwo umuntu yabyirengagiza kuko ni ikibazo gikomeye cyane kandi kizagira ingaruka ziremereye cyane, haba ku buzima bwacu ku giti cyacu, ndavuga nk'abantu, haba ndetse no kuri iyi si dutuyeho. Nagira ngo mpe ijambo Bwana Yozef Ngarambe atubwire mu ncamake icyorezo kigeze hehe, noneho dukomeze ikiganiro. Siniteguye cyane, ariko aho mbiherukira, Leta Zunze Ubumwe za Amerika nizo zikomeje gutumbagira mu bindi bihugu byose byo ku isi. Sinibuka neza byari bigeze nko mu 2024, hari Bufaransa nabwo bumaze kugeza mu 2015. Abongereza musoneza kubivuga nabo barakataje cyane, bashobora no kuzanyura ku Bafaransa. Abadage baracyari mu 3,000. Mu by'ukuri umuntu abivuze mu magambo makeya, muri kino cyorezo cya coronavirus, umuntu yavuga ko mu Burayi biriho bigenda bisa n'ibicogora. Ndetse jo habayeho ijambo ryari ritegerejwe cyane rya Perezida Macron hano mu Faransa.
aho yavuze nyine ko tugomba kongera nyine igihe cyo kuguma mu ngo zacu cyo kuguma mu ngo zacu nyine byita confinement lockdown kugeza ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu kuba ko bajyaga baduha iminsi 15 noneho yaduhaye ukwezi ariko akaba yizeza abantu nyine kugira ngo morali itagwa kujya akabizeza ati muri icyo gihe tuzaba twatangiye kuba gahunda y'ukuntu gato gake gake nyine ibintu bizagenda bisubira mu buryo abantu batangira gukora nuko bazabikora ariko rero byose bizaterwa nuko kuri iyo tariki imibare izaba imeze mu bitaro bizaba imeze cyakora iyo umuntu yitegereje harimo icyizere yego kitarangwa kinini cyane kidahagije ariko kiracyari urumva rero kuvana ku minsi 15 yo kuguma mu ngo zacu baduhaga none bakaba bishyize ku minsi 30 kugeza ku itariki ya 11 z'ukwa gatanu ubwabyo ntibyoroshye rero nta cyizere kiragaruka mu by'ukuri urakoze cyane ntabwo ndi buvuge menshi kubera ko mwambwiye ko iwanjye amajwi adasohoka neza ubwo nagira ngo yenda mbere y'uko tujya mu kiganiro na bagenzi bacu bari kuri uyu murongo batubwire mu ncamake cyane nk'agace k'umunota uko byifashe aho batuye nagira ngo mpere kuri Jonathan Musonera urakoze muvandimwe Sixberry nihuse cyane twebwe imibare y'abantu bamaze kwandura bamaze kugera mu 93,873 tumaze gupfusha abantu 12,101 bigaragara ko muri iki cyumweru gishize kugeza uyu munsi icyumweru kimwe tumaze gupfusha abantu bari hejuru y'108 murumva ko ari abantu benshi rwose biragenda bizamuka mu buryo buteye ubwoba nta nubwo twari twamenya bizahagarara ryari mu by'ukuri mu buryo rero bugaragara ku isi yose urabona hamaze kwandura abantu barenga 1,979,225 abamaze kubasha kuvurwa ni 169,926 abamaze gupfa mu buryo buri bugaragara ubu ngubu biragaragara ko ari 124,544 ya ni ibyo bigaragara update zatanzwe mu minota 10 ishize yakoze urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana byifashe bite aho iwanyu mu Busuwisi urebye umubare nari navuze ubushize w'25 umaze kurengaho nk'abantu 800 mu minsi inishize ni ukuvuga mbese yuko abantu barimo gufatwa n'iyo ndwara barimo kugenda bagabanuka mbere hari nka 800 n'igihumbi ahubwo ku munsi none ubu turi ku bantu iminsi ibiri ikurikiranye ku bantu 250 birimo gusa rero n'ibimanuka ariko bikiriho tukaba twizera rero yuko mu minsi iri imbere nako n'ejo ubutegetsi nibwo buzavuga ukuntu natwe dushobora gutangira gusohoka buhoro buhoro muri uku gufungirana mu ngo abantu bamaze gupfa bari mu gihumbi n'ijana niho tugeze muri make murakoze urakoze cyane mu gihugu cya Finland naho imibare abanduye kugeza ubu bari hafi 300 hafi yabyo make icyorezo hano ntabwo kana bwinshi cyane ariko rero ikigaragara nuko ari isi hose ntabwo na hano bizabura kuhagera ngo bigire nubwo basa n'aberekana ko imibare igenda igabanuka ariko nkeka ko ari icyizere babaha abantu kuko baracyafite byinshi cyane bagomba kwitondera ubuzima ntiburasubira mu buryo
bityo ahubwo ni n'ingamba zitangwa zikaba zongeraho nk'uko ndi kwezi hagomba kuba iba abantu bakiteze imbere mu Rwanda naho aba barwaye abavuga ko barwaye bamaze kugera mu 150 ariko hari nk'amakuru uyu munsi hari nk'umuntu rwose ganye ambwira ati hari umuryango wa bene wacu urimo abantu 5 banduye bajyanywe mu bitaro bikaba bigaragara rero ko imibare yenda twumva ishobora kuba ida atari imibare kuko inoze cy'abanyarwanda ruturuka hehe ubushize iki kiganiro kiganiro tuvuga muri make amateka y'urwango hagati y'abahutu n'abatutsi n'iki cyabaye cyatumye abahutu n'abatutsi bagira urwango rugeraho imivu y'amaraso itemba mu gihugu hose imivu y'amaraso igakomeza gutemba abantu bagakomeza kwica abandi babaziza ubwoko bwa ibyo bintu byaturutse hehe ese ubutegetsi ati ese ko kera niyo tunarebye amateka uko tuyabwirwa uko amateka ni ukuvuga amateka mbese n'abanditsi banyuranye hari ibintu byinshi cyane bagenda na yuko mbere duhereye nko kuri Gihanga cyahanze u Rwanda iyo duhereye aho ngaho dusanga nk'icyerekeranye n'ubutegetsi kuko ni kimwe mu byateranije abanyarwanda ndumva icyo twaza kukiganiraho tukareba kuko uruhare rw'ubutegetsi ni uruhe ubutegetsi rero icyo gihe cya kera ikigaragara nuko hari ukuntu bwasangiwe noneho abagabekazi kandi umugabekazi yabaga akomeye nyine umwami yaturukaga mu miryango y'abanyiginya noneho umugabekazi agaturuka mu miryango yitwaga ibibanda muri yine harimo umwe waturukaga mu bantu bo mu bwoko bw'abahutu ibyo birakomeza bigeraho biza guhagarara bavuga ko ngo abahutu bagomeye ingoma bityo ko batagomba kongera kugira uruhare aho yenda twaza kuhagaruka umwanya nuboneka ariko nagira ngo ntizimbye mu magambo bo mpite mbaha ijambo ubushize Yonatani Musoni yari hatubwira ibintu bikomeye cyane nagira ngo mu by'ukuri mbariwe mpita mperaho ntiriwe nanagira ibindi bisobanuro mbi Yonatani Musoni urakoze muvandimwe Sixbere nanone kumpa ijambo nanone nk'uko nari nabitangiye ubushize nagira ngo n'ubundi turasubira inyuma muri aya mateka kuko uru rwango ntabwo ari urwejo mu gitondo urwejo bundi ni urwango rumaze imyaka myinshi ku buryo kurusobanura bisaba ubusesenguzi bwimbitse nkaba nasabaga ahubwo ko nanone ndagira ngo nsubire inyuma dutangirire kuri bagenzi banjye mwebwe turi kumwe mu kiganiro kuko muranduta mundusha aya mateka twongere tuyatangiremo turebe mu by'ukuri uru rwango n'ubukana bwarwo uko bwagiye bukurikirana kuva mu gihe cy'abami kugeza uyu munsi kuko nifuje ko tuza kuganira kuri ingingo yindi ya y'intambara y'iyambere ukwakira 90 yafashije FPR kurangira 94 ifasha ubutegetsi yirukanye ingoma ya Perezida Habyarimana noneho naho tuze kureba urwango
rurimo ubukana bukarishye urwagi bwagiye bukoreshwa mu gihe cy'iyo ntambara na nyuma yayo n'uruhare bwagize mu ihanurwa ry'indege rigakurikirwa na jenoside yakorewe abatutsi igatsemba abatutsi tuze no kwibaza nanone no kubibazo bitatu buri gihe nkunda kwibaza cyangwa se no kubaza mu biganiro nuko ntarabona usubiza impamvu buri gihe iyo habaye impinduka z'abashaka gufata ubutegetsi mu Rwanda buri gihe haba ibitambo by'abatutsi bagomba gupfa abandi bakamburwa imitungo yabo abandi bakameneshwa mu gihugu nkuko byagaragaye 5/9/1994 birangira batsembye abatutsi nkuko bigaragara mu mateka yacu noneho tuze no gukomeza kuri uru rwango rero rwa FPR n'ubukana bwo kwica abahutu uko byari bimeze ese ikindi kibazo nanone ndi bushake kugira ngo tuze kuganiraho nifuje no kwibaza ngo ese ni iki gituma mu byukuri abahutu muri rusange cyangwa se abari bafite izo ngengabitekerezo z'urwango bananiwe kurinda umubare muto cyane w'abatutsi nk'uko byagaragaraga mu mibare yatangwaga bavuga ko abatutsi ari 15% cyangwa se 14% ukibaza utese ni iki gituma umubare munini w'abantu 84% cyangwa 5% bananiwe kurinda umubare mutoya ahubwo bakawusukaho urwango nk'urwo twabonye 94 rwari rugamije kubatsemba bose bagashiraho Bwana Sixbert ngira ngo wenda nabampagarariye aho bagenzi banjye bakamfasha noneho tukaza kwinjira muri ibi bibazo nyamukuru murakoze urakoze cyane Jonathan Musonera urakoze cyane koko reka duhere ku mateka y'uru rwango nagira ngo nk'uko wabivuze umukuru muri twebwe ngo zitukwa mu nkuru umukuru muri twe adusobanurire aya mu mateka mu ncamake rwango wari wavuyeho ntabwo tumenye umukuru arinde agombe kuba ari jyewe nanjye sinamwumvise nari mvuze ko umukuru ari Bwana Joseph Ngarambe navugaga mu ncamake mu mateka uru rwango ruturuka hehe noneho Dr. Inkiko Nsengimana ahite amukurikira urakoze cyane nyine ibyerekana ku gucikagurika kwa kw'ibyuma byawe nuko nyine uwo mukuru muri twebwe utari wamuvuze nubwo nge niketse nubwo niketse nyine nka kwakira ariko na Musoni akaba yarabibagije urakoze rero kumpa ijambo reka ni ibintu bitoroshye nkuko Musoni yabivuze kumenya aho urwo rwango rwatangiye hagati y'abatutsi n'abahutu ariko ndagira ngo mbanze mbasabe ko yego urwango ruzwi cyane rumaze n'igihe kinini hagati koko y'abatutsi n'abahutu ariko hagiye habamo n'izindi nzangano nazo tutagomba kuza kwibagirwa zigira uruhare mu kusenya igihugu ndetse bigacyaza n'urwo rwango hagati y'abatutsi n'abahutu aha navuga nk'ibyabaye ku Rucunshu ntabwo byari hagati y'abahutu n'abatutsi yari hagati y'abatutsi n'abatutsi ubwabo ubwo rero abatutsi bari barafashe ubutegetsi nyuma yo gufata ubutegetsi nabo hagati yabo baza kujya babona kuba hari bamwe batabikwiye Sixbert watangiye uvuga ko mbere hari amoko y'ibibanda aho nyine abami b'abanyiginya bashakaga n'abamikazi cyangwa abagabekazi nyine ku buryo babaga bageze ku ngoma bityo ubutegetsi bukaba bwari busangiye mu gikuru kuko umugabekazi nawe yabaga ari umuntu ufite ubutegetsi kugeza igihe nyine abahutu baje kuvanwamo mu moko akomeye umwami w'umunyiginya agomba gushakamo bityo abahutu nyine bakavamo bavuyemo
bakaba nyine abantu basuzuguritse, niko umuntu yabivuga, benshi cyane ariko basuzuguritse. Gusuzugurika ni ukuhe rero? Ni ukuba mbese nk'ukoronijwe mu gihugu cyawe, bakakunyaga byoroshye. Abo babikoze nyine ni ukuvuga bari Abatutsi, bakikubira ibyiza byose by'igihugu cyangwa hafi ya byose, bakagusuzugura, bakagukwena, bakagupfobya, bakagutoteza amagambo. Ibyo byose rero ni bimwe mu biranga mu by'ukuri abari ku ngoma ubwoko n'ubu, uko bufata abo bavuga ko badafite bo uburenganzira buhagije mu byiza by'igihugu, uhereye ku butegetsi, kuko buri tegetsi burya nibwo bugenga nyine abagomba gusangira ibyo byiza by'igihugu. Hari ibintu Sixbe wabutangiriyeho, wavuze gihanga abanyarwanda, wavuze uti Abatutsi n'Abahutu, ariko mu by'ukuri Abatutsi n'Abahutu ni imbere na mbere abanyarwanda. Ni bene gihanga. Abanyarwanda rero ni bande? Nabo Batutsi nyine, nabo Bahutu n'Abatwa, bo basuzugurwaga na bose, bakandamijwe na bose, nta n'igihe kizwi bigeze bagira ubutegetsi, kereka iyo bamwe bavuga ngo habayeho kwimuka kw'amoko, Abatwa bakaba barabasanga ubutaka, kereka igihe nyine barabasanga ubutaka ntawura bubateraho. Niho wenda Abatwa bigeze kugira agaciro no gutegeka no kwishyira bakizana. Tugaruke ku Batutsi n'Abahutu, kuko mu Rwanda tuzi rwo mu binyejana, aho rwatangiriye ku Rwanda, ni ipiganwa ry'Abahutu n'Abatutsi muri kiriya bihe by'ibinyejana nyine, aho Abanyiginya baganjirije. Hari ibyo bitaga impugu, hari mu byo bitaga zitegetswe nabo baje kwita abahinza nyine, ijambo pejoratifu nyine naryo rivuga ko batari abami, kandi ubundi bari abami, bakabita abahinza. Muzi bariya ba Mashira ya Nkaba, muzi ba Nyagakecuru mu bisi bya Huye n'abandi. Abo bose nyine umwami w'Umunyiginya agenda yica umwe umwe agarura izo mpugu, bityo u Rwanda rwa Gasabo rwari rwanganaga rwararuza kuba nyine u Rwanda runini. Niko Abanyarwanda barubonaga u Rwanda rugari nyine. Muri icyo gihe rero habagaho nyine kwigarura ibyo bihugu, n'ababituyemo benshi babaga ari Abahutu, bakica abo bami babo, bakabakorera n'ibindi mihango mibi cyane, mutayobewe yo gufata ibishahu cyangwa ibinyita bakabitamiriza za Karinga. Aha rero mwarimu muvuga urwango burya ruheraho, ukora ibyo ngibyo ubumwanga rwose pe, ubumwanga wamugize ubusa, wamugize umuntu nyine ugomba ku umukuru muri we, umukuru mu muryango, mfashe Abahutu nk'umuryango, umukuru mu muryango, bakamuca ibyo bamuca bakabitamiriza Karinga, ni urwango rukomeye. Urwo rwango rukomeye rero rujyana no guhutaza, kwikubira, kusuzugura, bimwe navuze byose, ibyo gupfobya, guhutaza birimo no kwica iyo uvuze iyo ukomye, bakica ari abantu benshi cyangwa bakica bakeya bo kugira ngo nyine iterabwoba nyine, kuko ibyo byose ni byo bikorwa by'iterabwoba kugira ngo nyine abenshi baceceke. Bimara imyaka, bikamara imyaka, noneho abantu bakagezaho rwose bakemera, bagahibira urwaje. Haba na za miti zitangiye nyine, abo Banyarwanda nyine, abo Batutsi, Abahutu n'Abatwa ngo ni bene gihanga muri mitoloji yacu. Gihanga rero nabo ubwabo nyine, abo ni Abatutsi babikoze, mpamya ko nta Mutwa bigize ngo urahe cyangwa Umututsi, bavuga ngo ukuntu ubwoko busumbana, ni nka sharite mu by'ukuri y'ubusumbane. Ubusumbane rero iyo uvuga ko kana ko umusumba burya ni intangiriro z'ukuko umwanzi umusuzuguye, noneho n'ibikurikiraho nyine bibi by'urwango. Nawe kandi nyuma yaho harimo abagerageza bagahebera urwaje nyine bagacisha make, ariko harimo n'abagira gutya bakagira urwango muri rusange. Urwango narwo rugenda rukura muri abo bakandamijwe, muri abo basa n'abakoronijwe, muri abo bapfobejwe, muri abo bagizwe nyine ubusa mu gihugu cyabo. Urwango rero twaza tuvuga urwango, hari icyo kintu cyo ko abari ku ngoma bakandamiye ubwoko n'ubu bukandamiza ubundi. Ubwo nahereye ku ngoma z'Abatutsi nyine z'Abanyiginya by'umwihariko, bitabuza ko nawe bo hagati yabo, hagati y'Abatutsi hagiye habamo ubwicanyi bukomeye, nabyo wenda turaza kubibona mu mwanya cyangwa tuzawushaka ikindi gihe.
noneho tugaru tuzamuke tugire mu bihe wenda by'abazungu aho hari hatangiye kubaho elite y'abahutu bari bahutu bari bakandamijwe n'abazungu bageze aho baraza ndetse babaye banyamwongera bibi amashuri bayakuye abatutsi ibintu byinshi babikuye abatutsi ngo nibo bashoboye bityo akarengane byerekeye by'akarengane birakomeza ubusumbane ni uburiyongera kuko twari tugeze muri mu gihe cya ekonomi mu gihe cy'ifaranga ritangiye kugira imbaraga ku nka n'ibindi bintu by'ibinyagaciro abanyarwanda bagaba bafite bityo rero bagiye mu mashuri nibo bagiraga cyane ifaranga kurusha birumvikana kurusha abatarigiyemo abahutu nyine noneho bigenda biba umwaku byasuka isigara nta kimaze cyane abari bafite inka bakomeza kuzigira bagerekaho n'amafaranga bagerekaho n'ubumenyi mbese bw'amajyambere aho yageze kugeza igihe bakeya b'abahutu babashije kunyura hirya no hino akenshi mu maseminari bahuye n'ibihe byiza by'aho ababigi nabo bari batangiye kurambirwa ubutegetsi bw'abatutsi ku mpamvu zabo bisetaro bivuze impamvu zo gukunda abahutu bagize bati ibintu byari bikwiye guhinduka habaho harimo abavuga ngo habayeho ngo za reforme habayemo impinduramatwara ngo Rudahigwa yakoze ibintu byo kugabanya abahutu n'abatutsi by'inka muri za 54 ibyo bigo byarabaye ariko harimo n'uruhare rw'abazungu cya mbere cyo ikindi cyo ni ibintu bikeya byaje bitinze byari bikeya bidahagije byari ibintu bidahagije kandi bije bitinze bityo birakomeza bigeza nyine kuri iriya myivuga mbagatanyo y'umuri 59 naho sinavuga harimo abavuga ngo iyo myivuga mbagatanyo y'umujyi kuri ngo si bene kanyarwanda b'abahutu ngo bayikoze ngo ni abakoloni na kiliziya gatolika ubwo ni uburiganya ni ibintu byari bisanzweho muri abo bahutu nyine kuko imvugo ya Kayibanda imvugo ya Gitera imvugo ya Bamakuza imvugo ya n'abandi nk'abo ngabo bose yari imvugo ifite imizi mu mateka ifite uburemere burenze ibyo bintu byo kuvuga ngo harimo uruhu woshya kuko n'abari abantu barazi n'ubwenge birakomeje noneho aho abahutu nyine bagiriye ku butegetsi mu ntangiriro z'imyaka 60 ndetse na independence bakaba aribo bayakira nabo baba nk'uko kenshi bikunze kuba habaye revolisiyo aho usanga abakoze revolisiyo mu mwanya wo kugira ngo bakosore byinshi banengaga usanga nabo bakora nk'ibyo ngibyo uko gukandamiza nabo bakavuga bati noneho mu gihe hacu reka tubakandamize nabo bagira gutya bakora ku buryo umututsi rwose aba umuntu wo hasi bakamusuzugura hakabamo no kwica mu bihe bimwe na bimwe nk'inyenzi zateye ibintu nk'ibyo ngibyo birakomeje ku bwa Habyarimana iyo ni ingoma y'abahutu noneho haje ibindi iyo ngoma y'abahutu nabo yishe abandi bahutu ni ukuvuga Kayibanda perezida Kayibanda na bagenzi be bo muri Nduga ubwo havutse ikindi kibazo cyo kuvuga mbere na mbere hari habayemo n'ibintu byo kwirukana muri 73 kwirukana mu mashuri aho wasangaga nabyo Musoni aho yabivuze ati kuki buzira ku batutsi icyo gihe byaragaragaye cyane aho nyine ikibazo cyari cyatangiye kuvuka hagati y'abahutu bo bitwa bakiga bo mu majyaruguru za Ruhengeri na Gisenyi n'igice cya Byumba bishyira hamwe nyine bakavuga bati natwe turi abantu batotejwe kandi turi twiba abahutu nyabo bariya abanyenduga ni ukuvuga amaprefekture yandi 7 asigaye tugomba kureba icyo dukora cyane cyane ko dufite igisirikare baza kugikora rero no muri iryo toteza ry'abatutsi kwari ukuyobyura arimo by'ukuri ku kigamijwe ari uguhirika ingoma ya Kayibanda na bagenzi b'ingoma bitaga iy'abanyenduga hazamo nyine urumva abatutsi barahishwe barameneshejwe ariko n'abahutu baza kwicwa abahutu bo muri Nduga Kayibanda ubwe na bagenzi b'ibyo twagiye tubivuga tubisubiremo ni ngombwa kuzamuka rero Habyarimana asa n'utanze agahenge gatoya ku batutsi ariko ni agahenge kuko iyo witegereje umututsi ntabwo yego hari ibintu yakoraga mu bucuruzi yashobora kujya mu bucuruzi nakubwa Kayibanda kwari uko
mu butegetsi nta kiyongereye ndetse urebye wenda ku bwa Kayibanda abahutu bashobora kuba bari mu butegetsi kurusha uko byari bimeze ku bwa Kayibanda iyo witegereje nta kiyongereye kinini cyane yego umututsi yabonye agahenge ntiyicwa muri iyo myaka tuvuge hagati ya 73 kugeza muri 90 no kuvuga mu myaka 27 mututsi we asa n'umeze neza ndetse na Habyarimana no kuvuga ingoma y'abakiga mu by'ukuri n'abahutu ariko b'abakiga iyo ngoma igerageza kwiyegereza abatutsi no kuvuga gufata umuhutu abahutu no kuganya mwinshi cyane igihugu no kuvuga abahutu mu Nduga kubafata ko ari nk'abo banze hanatanga urugero nk'aho Habyarimana rwose akimara gukora coup d'etat amaze kwica bamwe bakeya muri mu baje kwishwa nyuma b'abanyenduga bategekanaga na Kayibanda ajya i Burundi ajya kureba Micombero mu kirahure baranezerwa cyane ngo Micombero wari umaze no gukora jenoside y'abahutu muri 72 ngo ni umuvandimwe barakundana cyane nyine berekana urugwiro urumva rero ko Habyarimana yagerageje kwiyegereza abatutsi ariko agamije gucungira hafi umwanzi yabonaga kuri we ni ukuvuga abahutu bo mu majyepfo birakomeje noneho inkotanyi zirateye mbere gato ko inkotanyi ziteye mu by'ukuri muri za myaka mu ntangiriro z'imyaka ya 80 muri Uganda ibintu byabaye nk'ibijya guhinduka haba nk'intambara barwanya Amini barwanya Ahobote noneho Habyarimana aza kubogamira ku muntu witwa Museveni abazaza kugamira kuri Museveni wafatwaga nk'umututsi mu by'ukuri Muhima umunyenkore wafatwaga nk'umututsi ndetse hari muri urwo rugamba harimo n'abatutsi nyine uzwi cyane akaba icyo gihe ari Rwigema ibyo byose rero Habyarimana akomeza kugenda yisuganya avuga ati abatutsi umuntu abafashe neza akaba ari n'ubwo ashavuze ngo bashaka gutaka avuga ko ikirahure cyuzuye ikosa rikomeye cyane cyangwa se byerekana ko mu by'ukuri nta rukundo rwari ruhari byari kumvikana ku buryo bwa strategi ibyo rero byabayeho hagati ya Habyarimana ni ukuvuga ingoma y'abakiga no kwiyegereza abatutsi buke rero Museveni aramutenguha baratera inkotanyi ziratera muri 90 icyaje kugaragara tukibutse nuko bahise bafata abantu bakaba twarabivuze n'ubushize babaterera mu buroko ndetse hari hanagamijwe kubicura mu byo kuri byo nabigonda tuzabigarukaho abenshi bari abahutu warakoze mu Sixberg gukosora benshi bari abahutu 60% za rususe nyinshi oya nako ni nk'inkiko wabivuze byibuze 60% bari abahutu abasigaye bakaba abatutsi ariko hagaragaye abatutsi cyane bari bavugwa bityo rero muri iryo tera ry'abatutsi noneho babaye nka alliance ibaye nk'uko kucudika n'ingoma ya Habyarimana n'abakiga bibaye nk'uko bihungabanye baza none kuvuga bati reka twikize abanyenduga bityo tuzagume ku bukiga nako ku butegetsi barabafunga abenshi muzi bakaramira n'abandi benshi n'abatutsi hafi bose nyine bagaragara bityo rero biba umwaku kugeza igihe nyine hazi ibintu by'amashyaka menshi noneho baza guhindura gato ya strategi novu Habyarimana na system MNDCDR baravuga bati umwanzi ni umututsi muririmbe gutyo mwese abahutu mwese muririmbe mutyo utabyumva nawe ni inyangarwanda mu zindi tuzarushaho kandi kugira ubukana umwanzi ni umututsi umwanzi ni umututsi indirimbo ziraza za RTM ziraza nane za kangura zari zabanje indirimbo za babikindi ziraza bibi byo ngibyo mu yandi magambo rero rwa rwangano rw'abahutu n'abatutsi rukomoka ku butegetsi mu by'ukuri witegereje ufasha ubutegetsi wo muri ubwo bwoko bw'abatutsi abashaka nyine kugumana noneho abandi bo mu bundi bwoko b'abahutu bagashaka kubakandamiza nyine kubumvisha yuko badafite nta burenganzira bafite ubundi yego ari abanyarwanda ari bene kanyarwanda ariko bo mu rwego rwo hasi ibyo niko byaje ku bivuze amagambo ake niko byaje no kuba mu bahutu iyo babaga bariho bategeka
agakubitiraho ko nabo hagati yabo habamo ayo macakuri nyine ibintu byabaye bikeya kuko nabyo bishingira ku butaka bishingira ku byiza by'igihugu ibintu byabaye bikeya nyine nabo bagatangira bagakora ibintu bituma habaho urwango hagati yabo urwango rero rw'abahutu n'abatutsi rushingiye mbere na mbere ku butegetsi sibugena ibyiza by'igihugu bugena uko ibyiza by'igihugu bigomba gusaranganywa uko bigenda binakura bigatuma nyine nibyo byiza by'igihugu bigenda bitera imbere mu rwego rw'amajyambere noneho ubwo bwikubire nyine bukaba ubwabyo rushingiye ku rwango kuko uyu muntu mukandamiza umubuza uburenganzira bwe ubumwanga noneho bikabyara n'undi rwango rwabo nyine bakandamijwe nabo bazagira umwanya bakihorera niko nabivuga rero Six Ben abivuze amagambo maremare ko wenda biri bufashe ikiganiro buri wese abagenda agifatira kandi mwari mwavuze ko ndi mukuru nyine ubwo mfashe n'umwanya munini murakoze urakoze cyane Yozefu Ngarambe mu by'ukuri amateka wayavuze mu ncamake yose ku buryo ibyo twari kuvuga ku mateka ndibaza ko turaza kubihina cyane kubera ko yenda umuntu yakuzuza hamwe na hamwe noneho ubwo tuze gukomereza ku yindi ngingo ku by'amateka kuko yenda hari nk'abantu baba bavuga batari ko se biriya byo kurutanisha amoko mu by'ukuri nyine nk'uko twasobanura gukuntu amateka nk'uko yagiye ahererekanywa amateka yagendaga ahererekanywa mu experience byari byongeye kugenda ariko umbabariye gatoya rwose mu ntero rimwe navuga ko niba agiye kuvuga ko aho nka FPDM yagiriye ku butegetsi kubyibutsa nabyo mu by'ukuri ni nka barunari n'abana cyangwa buzukuru ko bashaka barunari bimaze kugaragara nubwo kera byavugwaga na Emerende Sederi nyine tukabyamagana kuko habaga harimo urwo rwango tutashakaga twebwe kubiba nk'abantu bari muri opozisiyo icyo gihe ariko mu by'ukuri byaje kugaragara ko harimo ukuri ibyo bakora muri kino gihe neza neza ni nk'ibyo yakorwaga muri icyo gihe cya kironda bwoko cyari gikomeye cyane cyo mu ngoma z'abatutsi na runari nyuma yaho uyu munsi bitwaza genocide ni ikintu cyabaye kuko kibigera bagifite mu ruhare ariko rero urabyitwaza n'ibindi byose kugira ngo bakandagire ikintu cyitwa umuntu bya bindi rero by'uko n'amoko asubiranamo nabyo byaratangiye hagati y'abatutsi ntibakundanye bagerageza kuzuya ku muntu ariko abatutsi ba FPDM bamaze abatutsi by'umwihariko abacikacumu urakoze ngira wasubira ijambo urakoze cyane ngenzi isanzura rwose ubuta ndavuga naguye cyane navugaga yuko nyine mu byerekeranye no gusangira ubutegetsi nk'uko amateka abitubwira byatangiye gupfira kubera ko amateka yerekana ko kandi amateka nyine nk'uko nyavuga amateka yagiye ahererekanywa ku buryo abantu bagendaga babibwira abandi bigenda bihererekanywa muri ubwo buryo hakaba hariho n'abantu bari bashinzwe kugenda bahererekanya amateka bo bita nk'abacurabwenge ugasanga ariko cyane cyane amateka bahererekanyaga ni amateka yagaragazaga nyine ko yerekanaga ko ingoma ya cyami cyane cyane cyami Nyiginya ko iyo ngoma yari ifite imizi yangije bakerekana ko nyine bakomaka noneho bikaza kugera kuri Gihanga bakerekana kandi ko iriya miryango yindi anda imiryango yavagamo abagabekazi iyindi miryango ubwo nabega bahana bakono bakerekana ko nabo bari bafite inkomoko ituruka kuri ibyo bimanuka berekanaga yuko bakomoka ku mbese uwitwa muntu ubwo ni muntu yari afite mushiki we akurikira witwa Gasukiranya akabifura tutsi bakabyara na Serwega na Mukono na Muha noneho ubwo Serwega na Mukono na Muha nyine nibo bavamo abega abakono n'abaha
bakaba ari abantu muri iyo miryango y'ibibanda. Noneho bakavuga yuko ngo banashyizemo na nyine banashyizemo n'undi muryango w'abasangwa butaka, kuko nyine nibo basanze aho ngaho. Noneho bakerekana yuko bagiye bavamo abagabekazi nyine mu basangwa butaka, ubwo nabo nyine na abahutu niko babitwaga icyo gihe, cyangwa no muri ayo mateka niko berekanwa nk'abasangwa butaka, cyane cyane bakomokaga mu miryango y'abasinga cyangwa y'abazigaba. Ayo moko yombi basaga naho abazigaba n'abasinga. Bakerekana rero ko ngo urwo ruhererekane rw'abagabekazi bakomokaga muri iyo miryango uberekana ko ifite isoko mu ijuru, hakaba n'undi muryango umwe w'abantu nyine babasangwa butaka bari batuye nyine ku isi. Hanyuma baturutse muri abo basinga ari Ndori wari umusinga nyine ni umugabekazi w'imanyi na Ruganzu Ndori, akaba nyine yari umusingakazi. Nyuma ye ko bitongeye rwose, kubera ko ngo bavuga ko ngo bagomeye ingoma, noneho nyine baba bagome. Umugome rero kwigizwa kure y'ingoma, ndetse n'umugome yaramuka agize ibyo ahanirwa agahanwa ku buryo buba nkakuri. Wavuze yuko bicaga abantu cyane cyane ababaga bayoboye nk'imiryango ikomeye y'abahutu cyangwa se n'impugu zari zo, bakamwica bakamushaka noneho bakamanika ibishahu bye ku karubanda cyangwa se bakabyambika na karinga kugira ngo berekane ko abo bantu hasi. Ni ukuvuga ko uko amateka yagiye asimburana, icyo kintu cy'uko bamwe ari abantu bo hejuru bakomoka mu ijuru, hakaba n'abandi bo hasi cyane, icyo kintu nacyo cyagiye gikura. Ariko cyane cyane icyo cyarebaga gusa abantu baturukaga mu banyiginya, kandi babaga muri ya miryango y'ibibanda. Abo bari basigaye ubwo ni ukuvuga abega, abaha n'abakono. Ni ukuvuga ko abandi batutsi bo mu yindi itari iyo ngiyo, ntabwo nabo nyine bafatwaga nk'abasangwa butaka, bafatwaga nk'abahutu, nabo ni abantu bari barahejwe kuri nyine bari nka giseseka, nabo ubwabo bari rubanda giseseka. Aho rero ibyo byazamuye nyine icyo kintu cy'uko abantu batareshya, badaturuka hamwe, ko bamwe bafite bamwe baturuka mu ijuru, ndetse ubwo bazamuraga na zira ntekerezo shingiro, bakerekana yuko nyine baturutse mu ijuru, baturutse kwa Shyerezo nyine akaba ari we wasaga mbese agazwa nk'Imana ibintu byose. Icyo kintu uko cyagiye ikizamuka cyatumye mu by'ukuri haba icyo kintu cy'uko abo abitwaga abagome, abantu bo hasi bagomba guhakwa bakaba abaturage mbese bo mu rwego rwa kabiri. Icyo kintu abantu kigenda gihererekanywa uko byagendaga bisimburana, kigenda gihererekanywa gutyo kugeza nyine ya 50 nyine iyo myuka yo kuvuga bati natwe turi abantu kimwe n'abandi, tugomba kureshya, twese tukagira uburenganzira bwacu. Ariko nanone bibeho ni uko burya Rucunshu yagize uruhare rukomeye cyane. Rucunshu yatumye ibintu umuntu yakwita yendaga byinshi biyegayega, kuko ibintu babonaga ari ibintu koko by'ibitangaza, ibintu badashobora gukoraho namba, byakozweho icyo gihe. Aribwo bakabare banavugaga muri kudeta nyine bakoze bica umwami wari uriho Rutarindwa, bavuga bati haguma umwami ingoma inga ihiriye mu nzu, bari batwikiyemo nyine umwami Rutarindwa, bakavuga ngo haguma umwami azwa. Ibyo bintu byose rero byatumye cya kintu gikomeye cyane ubwami bwari bushingiyeho gisa naho kijegajega. Muri uko kujegajega bituma abantu bagenda bibaza batari ko bya bintu abantu batubwiraga kubanza nta shingiro bifite, kubanza ari amayeri yo kugira ngo abantu baducure. Noneho ako kantu kagenda kazamuka. Ibyo byabaye mu mpera
z'ikinyejana cya 19 ko mu by'ukuri ibintu bibaye burya mu myaka ikurikiraho abantu bagenda bakanguka bagasubiza amaso inyuma bakavuga bati ibintu byabaye byagenze bite byaturutse he byatewe n'iki ni nkuko nk'ubu mu Rwanda iriya genocide yakorewe abatutsi yabaye muri 94 abanyarwanda mu ni ukuvuga abanyarwanda bose mu myumvire yabo icyo kintu kibarimo bakomeza kugicukura kugisesengura bati byatewe n'iki kugira ngo bigere hariya hari ikintu kigeze kuvugwa na musonera gikomeye cyane avuga ati ni gute abahutu banganaga kuriya mu gihugu batashoboye kurengera abatutsi bakeya bari kumwe nabo ni ikintu gikomeye koko kira rero kikagaragaza yuko ni handi nyine kigaragaza yuko ubutegetsi ni ikintu gikomeye cyane mu myumvire y'abanyarwanda ni bya bindi byirivuze umwami intero ubutegetsi buteye niyo yikirizwa abaturage b'abanyarwanda batinya ubutegetsi cyane barabutinya pe ku buryo niba ubutegetsi buganishije ahangaha cyangwa hariya abaturage niho bagana cyangwa se bakabunda bakicecekera icyo kintu cyagiye kigaragara mu myaka myinshi cyane ku buryo n'ubu ndetse niyo twanareba mu gihugu ubu ngubu abaturage barababara ariko bagaceceka bagashinyiriza bakemera reba nk'ubu bati ntimugomba gusohoka mugomba kuguma mu ngo kandi mu by'ukuri cyababeshagaho cyaturukaga ku tuntu birukankagamo buri munsi ariko baraceceka bararuce bararumira nubwo yego bamwe ariho bagenda bagaragaza ko batazakomeza kubyihanganira ariko inzara irihira basya ariko bakavuga bati umwami yategetse ko tuguma mu ngo zacu ni ukuvuga rero ko uruhare rw'ubutegetsi rurakomeye cyane akandi kamwe nagira ngo mvuge mbere y'uko mpa ijambo Dr. Nkiko Nsengimana amuniganya ijambo naho Joseph Ngarambe nyine avuze ati ingoma ya Habyarimana yagerageje kugereza abatutsi no gukorana nabo yewe biriya ntabwo ariko ngiye mbibona icyo ngiye mbona nuko Habyarimana afata ubutegetsi yanze abanzi benshi kuko ku ngoma ya Kayibanda abatutsi koko bari bakandamijwe mu buryo bugaragara bikaba iyo ngoma ivuyeho asanga kugira ngo ahangane n'abo mu karere ka Kayibanda yakomokagamo abo bitega abanyenduga ari byiza ko ku zindi mpande zose yaba afite amahoro noneho we agaragaza yuko ba Kayibanda nyine abo yari amaze gukuraho ndetse bakanabica ko ari bo babi noneho haje abeza babohoye igihugu bagikuye mu rwa bayanga noneho yereka abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi ko nyine igisubizo ko kibonetse ariko mu by'ukuri iyo urebye nyine uretse mu magambo kuvuga bati nyine ashyizeho leta y'ubumwe niko byitwaga na FPR DMA yashyizeho imaze gufata leta na Habyarimana nawe yashyizeho leta y'ubumwe ndetse ishyaka ry'ubumwe ni ukuvuga rero ko we yanze kugira abanzi benshi icyaha kambanze kugira ngo mponyore bariya abanyenduga cyane cyane abo yarakwiye ku butegetsi kuko hari impungenge z'uko gukura ku butegetsi abantu b'abaparime hutu bakoze revolisiyo muri 59 abantu bari bamaze imyaka 14 bagaragara ko ari nk'ibihanga bigahangamura cyami na nubwo yari afite igisirikare akaba yarashyikiwe n'ibihugu bimwe na bimwe yari afite n'ubwoba ko yenda abaturage bashobora no kubyanga bakabahazamo n'ibibazo none haravuga ati ni byiza ko mu gihe ndiho bavuye kuri ubu butegetsi ni byiza ko mba mfite amahoro ku zindi mpande nkeka rero ko ari nayo mpamvu ya koko yegereje nabo ba micombero cyane ndetse akanagenda yerekana ko nyine abohoye urwa ko nta mututsi uzongera kurengana ariko rero iyo urebye imvururu avuga ko mbese yashingiyeho kugira ngo akore coup d'etat izo mvururu abazigizemo uruhare ni abantu ni nabo bakwi na gatatu ni nabo bakoze coup d'etat ku buryo insoresore abavandimwe babona bari mu mashuri anyuranye hirya no hino nibo bayoboraga ibitero byajyaga kwirukana abatutsi mu mashuri
ibitero byajyanaga malisiti n'ibindi ku buryo rero mu by'ukuri burya umuntu ashobora kubeshya ariko ikinyoma ntabwo gitinda cyane abatutsi bari babizi ko bari babizi ko byari ukubeshya cyane cyane ko bararebaga batese abantu bamenesheje abana bacu mu mashuri abirukanye abantu mu mirimo hirya no hino n'ibandi kandi bakabona ko iyo ngoma ya MRND yabakamiye ari abantu mbese bari no ku ngoma bakomeye ikiro ni ikintu cyagaragaraga cyane nyine bikaba bigaragara ko we icyo yashakaga yanze gusa kugira abanzi benshi hanyuma ikindi noneho mu gihe cy'intambara yaravuze ati iyi ntambara ntabwo nzayishobora nintahuza abahutu nintagerageza gushaka ikintu cyatuma abahutu bose babona ko umwanzi ubateye ari umwe ni ukuvuga bati umwanzi ni umututsi ku buryo rero biriya yagerageje kuvuga mbere agaragaza yuko nyine agiye kugira gukemura nk'ikibazo cy'abatutsi ntabyo yakoze byari amagambo gusa kandi ni nawe washyizeho na rya kugira ngo batagira imyanya ihaye mbese batagira ngo batagira imyanya iruta ryabo mu gihugu icyo kintu nacyo cyashyizweho na MRND kugira ngo mu by'ukuri ikumire abatutsi nyine bo kugira uburenganzira nk'ubw'abandi banyarwanda bari n'abantu bari bakomeye muri MRND cyangwa se n'abandi na nyuma yaho n'abahoze bakomeye bati Habyarimana yateje abatutsi imbere ariko noneho wabireba nyuma y'igihe ukavuga uti aho yateje imbere n'ibandi bari hehe muri guverinoma ye yagizemo bangahe ba prefe b'abatutsi bari bangahe mu gihugu b'abagumestri b'abatutsi bari bangahe mu gihugu kugira ngo nibura ube wavuga usanga mu by'ukuri bavuga ngo yabateje imbere kubera ko ngo hari ministre nta shamaje ministre Murindangabo ugasanga muri guverinoma niba harabayemo nka ministre umwe w'umututsi byitwa ko ikibazo cy'abatutsi cyari cyakemutse ngira ngo no kutindana ijambo ndazirikana yuko mwambwiye ko ngo amajwi wanjye adasohoka neza nagira ngo Dr. Nkiko Nsengimana twamuniganye ijambo agira icyo tubwira kuri ibi narangiza ubwo turajya ku gice cya kabiri cy'ikiganiro murakoze cyane ntabwo mvuga byinshi ngo nsubire mu byo mwavuze icyo nashakaga kuvuga gusa ni uko icyo kibazo cy'abahutu n'abatutsi unarebye mbese mu ntangiriro ukirebye ni ikibazo cy'inka n'isuka ubona yuko kuva igihe cyose ikibazo iyo mvuze inka mbavuze ubworozi iyo mvuze isuka mbavuze ubuhinzi kuva igihe cyose ikibazo cy'ubuhinzi kitabangamiraga icy'ubworozi cyangwa icy'ubworozi ntikibangamire icy'ubuhinzi habayeho gufatanya mu rwego rw'ubutegetsi yego hari abami bava mu twakwita abatutsi cyangwa ariko mbere yose icyo gihe usa naho ubona ikibazo kitariho iki kibazo cy'ubwoko nk'ubwoko bw'ubututsi butariho muribuka yuko umuntu nka Mashira yarongoye Nyirantorwa umukobwa wa Mibambwe wa mbere Mutabazi Gahindiro yarongoye Bwiza bwa Mashira umwami w'Induga gutyo hari abami wa Mugani hari abanyiginya bafatanyije n'abasinga gutera Mashira wavuga ko bari abahutu n'abatutsi n'iki mbese igihe cyose icyo kibazo kitari kiriho cy'isuka irwana n'inka ubona yuko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi kitariho aho kitangiye kuzira rero cyatangiye kuza cyane ku gihe cya Rwabugiri Rwabugiri ashyiramo ibintu rwose bituma abafite inka
mbese aribo bagira ibikingi byose azana uburetwa abantu bose barahakwaga ariko yongeyeho uburetwa buba ubwo abahinzi b'abahutu ku buryo mbese bagiye bakamera nabi cyane muzi nyine ubwo ni mu kinyejana mu 1895 muzi nyine ikintu cy'uburetwa cyaje kigatera ubwoba mbese henshi navuga mu aho hari abahutu bategeka hirya hino bagira ibibazo duba hari ikiganiro twize gutanga kireba umugore witwaga Nyirashirembere wiswe Nyirafugi yavuye iwabo mu Budaha kubera icyo kibazo agenda agera za Nyaruguru ariko abantu bavuga bati hari ikibazo gikomeye dukize rwose abatutsi n'ibiki byose kubera ikibazo cy'uburetwa icyo kibazo rero ngiye mu kintu cya mbere mbona ni ikibazo cyerekeye inka n'isuka ni ikibazo cy'ubukungu muri rusange habayeho uko byageze aho inka iryamira isuka iyo rero noneho n'ubutegetsi babwubaka uko kugeza mugani no muri za 50 na kangahe kugeza mu igabana rinabaye abantu bagabanye inka ariko ntibagabana ibikingi ikibazo rero kirakomeza icyo kibazo ngiye nakita ikibazo rusange muri ibyo bintu noneho hakaba n'ubutegetsi bw'ubwami bwarangwaga n'ubugome ikintu tugomba kucyibuka ubwami na n'ubu kandi umwami muzi ko yaricaga agakiza akabamba akagaba akanyaga afite yari umugome ukomeye akica agakiza bagira no bamwita ko ari imana bamwita nyagasani n'ibindi umuntu rero urebye umuntu wazanye akaduruvayo gakomeye hagati y'abahutu n'abatutsi ni Rwabugiri Kigeli wa kane uriya bitaga ngo inkotanyi cyane niwe yari umugome biteye ubwoba ariko niwe wazanye ubwo buretwa ubundi abahutu n'abatutsi barahakwaga nk'uko navuze mbere ariko ubwo buretwa bwo kujya gukora mbese buri gihe cyose ujya gukorera abo batware n'iki aba noneho rero abahutu barakena koko kiba rero ikibazo koko gikomeye ikibazo navuga ko cy'ubwoko uretse ikindi navuga nyine umwami ubugome nyine karemano niko hari buri mwibuke rwose kera hari urutare rwa Kamegeri muribuka kugira ngo berekane hari ku ngoma ya Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura muzi ko hari umuntu wigeze gukora icyaha noneho umwe mu batwari twaga Kamegeri atanga igitekerezo cy'igihano avuga ngo bafate urutare barushyushye maze uwo mugome bamushyireho murumva uko byagenze nyuma umwami cyo kwezi uko yabigenje niwe barushyizeho uretse uwo nguwo ariko urumva ko n'umwami yabikoze uko biri kose murumva rero hari ubwo icyo kintu cy'ubugome cy'ubugome gikomeye ibyo bintu ubwami bw'ikirenga bw'ubugome ubuhake uburetwa bwagiye buzana ibintu nakwita cyo kugira ubwoba ikintu cyo mu bandi badate mu bategekwa bakagira ubwoba bagatiriganya bakarega bakagirana ishyari urumva noneho bizana rero umuco wo gukurikira buhumyi kuko ubutegetsi nuko buri ni ukubukurikira buhumyi ntushobora kubuvuguruza abantu baremuko batashobora kugira igitekerezo cyabo kuko bari bazi yuko badashobora kukigira kuko bakigize barindimo ibi bicyo kibazo cyo gukurikira buhumyi by'ubutegetsi binumvikana yuko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi by'urwo rwangano koko ni ubutegetsi rwa bifite mu ruhare kuko
abaturage muri rusange bu ndese nanavuga nk'abatutsi bari mu Rwanda muri 1993 n'abahutu bari mu 1993 bari mu Rwanda icyo gihe barabanaga hagati yabo nta urebye hagati yabo nta kibazo bagiranaga si ukuvuga ko bashyingiranaga gusa ariko bari inshuti byose nta kintu batakoranaga ariko ubutegetsi mu bihe nka biriya by'intambara mu bihe haje ibintu bagomba kugabana ari bikeya ubutegetsi wa mugani bwerekana inzira iti dore umwanzi nguyu kugira ngo iyo atangiye kuzunga ubukene ni nabwo bwagiye bugaragara tubuge nko muri 1990 intambara itangiye mu Rwanda haratangiye kugaragara ubukene mu butegetsi nibwo bwatangiye icyo kibazo wa mugani cyo kureba uburyo abatutsi baratangira bakurikiranwa ku buryo bugaragara impamvu rero Musonera yakivuze nanga ikibazo nanga ndakibaza kuki ari abatutsi bagomba kuba ibitambo ari igihe nibaza ndavuga inte muri icyo gihe mu gihe cyavubaha nkuko mu gihe cya mbere insina ngufi zari abahutu mu gihe cya repubulika mu gihe cya repubulika insina ngufi zabaye abatutsi ubutegetsi bukumva yuko niba ufite ikibazo ugomba kugishakira igisubizo mu kwica cyangwa se mu kugirira nabi abatutsi ye mbona ari aho ngaho ikibazo rwose kiri cyane bikerekana yuko ubutegetsi buza nihagumaho ubutegetsi bumeze nk'ubw'umwami nk'uko Kagame hari cyangwa se nuko Ntabahabyarimana muzi ko yari nawe yari umwami yategekaga byose akagaba ibyo ashaka muzi yuko niwe wategekaga leta niwe wategekaga ingabo niwe wategekaga ubucamanza niwe wategekaga nta kintu ategekaga igisirikare niwe wategekaga maneko nta kintu atategekaga niwe wategekaga ishyaka n'ibiki murumva ko rero iyo ubutegetsi butangiye kugira ibibazo nyine gushaka insina ngufi mu gihe gishize zabaye abatutsi bari mu gihugu ngenda iteka nibaza buri gihe bavuga nti abatutsi bazize iki bari mu gihugu kuko wa mugani uretse ko umuntu yakwibaza ikibazo cya revolution yenda akavuga ati yenda n'Abahabyarimana ntibayemeraga abatutsi ni 1990 bari mu gihugu abasigaye mu gihugu nabo babonaga revolution bayibonagamo ahantu bashobora kuzaya nabo kuko bari abakene abenshi abasigaye mu gihugu nabo bari abakene babona bashobora kubonamo inzira yo kuba abantu yo kugira ikintu ku byabo no kujijuka no kuba abantu nk'abandi nkaba mbona rero yenda muri make ntagiye kure nahinira aho ngaho mvuga nti nabihinira aho ngaho mvuga nti ni ubwami bw'igitugu umwami wica agakiza ubugome bwe uburenze ubuhake n'uburetwa ariko buzirikiye cyane kuri Rwabugiri Kigeli wa kane niwe rwose ubirebye ukuntu yakoze ibintu niwe wapfunditse urwo rwangano rurazana n'ubungubu tukaba tutari twashobora kurubohora kurupfundura tugomba rero kurupfundura uko byagenda kose urakoze urakoze cyane Dr. Nkiko Sengimana twinjira ku ngingo yenda ni ingingo ya mbere tugikomeje ariko ni ikindi gice cyayo uruhare rw'ubutegetsi ruri hagati y'abahutu n'abatutsi nagira ngo ndiho ndareba iminota cyahari ariko rero tetubangura ndagira ngo uruhare rw'ubutegetsi ubwarwo turuvugeho hanyuma tuze gukurikizaho ya ngingo y'intambara ya FPR Inkotanyi nagira ngo nk'ijambo Jonathan Muso nagira ngo mba ari we mperaho afata ijambo uruhare rw'ubutegetsi muri uru rwangano rumeze rute urakoze muganimo 6 beri muranyumva nanone
turakumva neza cyane. Yes, ibibazo nabajije nabyo biri muri urwo ruhare rw'ubutegetsi, kandi mu by'ukuri mwagerageje gusobanura mu buryo buhagije iby'amateka yacu n'urwango. Uruhare rero rw'ubutegetsi nirwo nkomoko y'urwango, kuko iyo urebye abanyarwanda ukoresheje ijanisha, rwose nibaza ko 90% y'abanyarwanda muri ibyo bihe byose bari abakene kandi batarabashije no kugera mu ishuri. Ugasanga no muri ibyo tuvuga by'abahutu n'abatutsi bari basangiye ako kababaro k'ubukene, ariko noneho twadutsiko dutoya turi ku butegetsi cyangwa ku bwami tugakoresha iyo rubanda ikennye ibabaye mu rwango, cyane cyane rushingiye kubayoboye, uyoboye niba ari umuhutu cyangwa se ari umututsi, bagakoresha uwo mubare w'ubwoko mu gukomeza ingoma zabo cyangwa se kubakoresha mu buryo bw'urwango n'ubwicanyi. Ibi rero bikaba bigaragara ko ubwo butegetsi, cyane cyane twari dutegereje muri revolusiyo, kuko abanyarwanda bari barababaye bakeneye ubwisanzure, kwishyura ukizana, uburinganire, muri byose ntabwo byabashije kuboneka, ahubwo hagaragaye nanone udutsiko tw'abatutsi ba muri MDR Parmehutu bashyigikiwe na abo bambatsi b'ibihugu babashije nyine kugera ku butegetsi, bituma abatutsi bameneshwa, abandi bamburwa amatungo yabo n'ibintu byabo, bahunga igihugu nk'uko twabikomeje. Habyarimana afashe ubutegetsi igihe yakoraga kudeta, ibyo bihindura nyine isura. Araho nyine nanjye ngaruka aho Yozefu nyine avuze ngo Habyarimana yahaye abatutsi agahenge, agahenge yabahaye n'uko yari amaze gukreya abanzi bandi bo mu bahutu b'abanyenduga, amaze no kwica ubutegetsi bwabo, amaze kubafunga, abandi bamaze kubica kugeza naho bishe Kayibanda n'abari basigaye, asanga atazagira abanzi b'abatutsi ngo agire n'abahutu b'abanyenduga bitari kumworohera. Agahenge rero abatutsi babonye n'uko Habyarimana yahagaritse kubica, bituma bumva ko babonye agahenge ko kudapfa, ariko si uko babonye agahenge ko abahaye umwanya wo kuba abanyarwanda nk'abandi, bagire uburenganzira mu butegetsi, bagire uburenganzira ku bintu byose, ahubwo yakoresheje n'andi mayeri yo gukoresha biriya bintu by'uburinganire. Yakoresheje imibare nk'uko bavugaga nyine 14%, 15%, 80% ugasanga umututsi umwe niwe yafashe, nk'uko nguko Sitiberi yari abisobanuye, kujya muri guverinema bakavuga ngo ubwo ngubwo nyine babonye umwanya. Ariko mu by'ukuri nta gahenge kandi, kuko ubuzima barimo bwari ubuzima bwo kwirwanaho, abana babo bagombaga kwiga uko bagiye mu mashuri hanze y'igihugu, kugeza aho baje gushyiraho amashuri yigenga, murabyibuka mwese, nayo kandi ayo mashuri nyuma baje leta yaje kuyafata iyashyiramo byaringaniza nk'iryari risanzwe mu mashuri ya leta. Mu bucuruzi, abacuruzi ntabwo bari benshi, bari agatsiko gakeya nako kakoranaga na Habyarimana n'agatsiko ke muri za business, nk'uko tubizi uko bagiye bakorana n'abakaje guhakwa, uko bagiye bakorana n'aba Electrogaze, uriya wari mu Electrogaze ninde, uriya mututsi bari barashyize muri Electrogaze, abo bose bakitwa ko ari abatutsi bari ku kwibere. Ariko uruhare rukomeye cyane n'urw'udutsiko tuba dufashe igihugu, cyane cyane ko bagiye bafata igihugu bakoresheje
intwaro n'ubwicanyi bakarushaho noneho kubiba urwango hagati y'aya moko n'ubundi kubera ko bari basanzwe bazi neza ko kuva kera mu gihe cy'ubwami uru rwango n'ubundi rwari ruhari abatutsi b'abami bagiye bakoresha hari aho mwagarutse ko bagendaga bashahura abahutu ibishahu bakabyambika karinga cyangwa bakabyambika bakabishyira ku karubanda uru rwango ni urwango rukabije kubera ko nituza no kugera mu gice cya kabiri turaza kubonaho iyi sisiteme ya trotire na FPR DMA yagiye iyikoresha mu gihe cyayo muri conclusion yanjye ni uko yijyanye n'iyo ngingo ni uko mu by'ukuri uruhare rw'ubutegetsi ari rwo nyamukuru mu rwango cyangwa se mu gukomeza urwango rwari rwarabayeho igihe kirekire mu Banyarwanda nta butegetsi na bumwe bwigeze bujyaho ngo buce uru rwango cyane ko abanyarwanda ari abakene ari abantu batageze mu mashuri mu buryo buhagije bituma rero muri ubwo bukene n'inzara babasha kubakoresha bakoresheje iyo nzira yo kwica bagenzi babo bababwira bati abatutsi bagarutse bagaruye ikiboko na shiku mu bice dore n'ubundi babarusha ibintu byabo mu bisahure bagakoresha inzira mwene nk'izo za bugufi zizi neza ko iyo umuntu ashonje nta kundi gutekereza ashobora kwica mugenzi we kugira ngo amwambure ibyo atunze urwo rwango rero nkarangiza mvuga ko udutsiko dutoya tw'abategetsi baba bari mu gihugu bakoresha cyane cyane bashingiye ku dutsiko tw'ubwoko bakomokamo bagakoresha izo nzira zo kwica rubanda rugufi ruba rurimo aya moko yose yazize inzara n'agahato k'ubutegetsi bubi hari aka anekdote gato yashaka kubaha ku iwacu Nyanza hari umutwe witwaga Ngagi ndibuka nari umwana naje kubitekererezwa na papa tubwira ukuntu uyu mutwe wabashekeje Habyarimana amaze gukora kudeta uyu mutwe yaravuga ati Kayibanda yabinjije cyangwa se yaba umuswa ati ubona nanirwe n'amagambo abiri gusa bango baramubaza pese amagambo yananiye Kayibanda n'ayahe ati yananiwe kuvuga amahoro n'ubumwe ati hari ikindi Habyarimana yazanye se kirenze kubeshya avuga ngo amahoro n'ubumwe ati nawe yavuga wenda ntaba yaramwishe ariko mu by'ukuri wareba agaragaza ko n'ubundi ayo mahoro n'ubumwe nubwo yavuze ariko adahari ibyo rero ugasanga utudutsiko tw'abategetsi aritwo dukoresha ibinyoma noneho babona ubutegetsi bwa bugiye guhirima bagakoresha noneho urwango rw'ubwoko nk'uko twabibonye FPR itera muri 90 ko batangiye bafata ibyo byitso nk'uko twabibonye mu buryo bugaragara benshi bavugaga ko ari abatutsi barimo bafatwa ariko abenshi bafatwaga harimo n'abahutu b'abanyenduga ariko mu by'ukuri icyari kigamijwe ni ukwerekana ko abatutsi bari mu gihugu nta gaciro bafite bavuga ngo bene wabo bateye abari mu gihugu bazabarimbura kandi koko byarangiye 94 babarimbura nk'uko bari barabivuze ibyo ni ubutegetsi bubi bugenda burema udutsiko tuzagerageza kurengera ingoma zabo nk'uko tubibona ubu ngubu Kagame n'abambari be ba FDMAE bubaka intore n'indi mitwe nk'iyo ngiyo bibwira ko izarengera ingoma muri make reka ngarukire aho ngaho wenda twinjire mu gice cya kabiri iminota itaza kuducika murakoze urakoze ishakwe muri iki kiganiro twise urwango hagati y'abanyarwanda ruturuka hehe turi kumwe na Yosef Ngarambe turi kumwe na Jonathan Musonera turi kumwe nagira ngo rw'ubutegetsi mu muri urwango hagati y'abanyarwanda abami cyangwa se n'abaperezida icyo ubona barashishikajwe no kugira ngo
iteka ubutegetsi bwabo bwabaga burimo amatiku menshi cyane, habaga harimo ibibazo binyuranye. None ugasanga igihe umutegetsi yamaragaho yarakimaraga hanini yubaka. Ese kubaka n'agatsiko kazatuma ashobora kuboha uwo ashaka kuboha abuganisha ahashaka, ugasanga ari imbaraga nyinshi cyane zajyaga aho kugira ngo batekereze kugira ngo bubake igihugu. Noneho n'abariya bavuga ko bagerageje kubaka igihugu, ubwo navuga yenda abavuga ko bubatse ibintu binyuranye nka Habyarimana cyangwa se na Kagame, nk'uko avuga ati Kigali ndayubatse ndiho ndubaka ibintu by'ibitangaza, ugasanga mu by'ukuri ikibazo abanyarwanda bafite abo bategetsi basa naho batacyumvise bo imbaraga bazishyira mu bintu kuzishyira mu bantu. Ugasanga nk'uko Diane Rwigara yigeze kubivuga avuga ati murubaka ibintu kandi aho kubaka abantu, nk'uko yabivuze kuko ni ikintu gikomeye cyane, usanga imbaraga ubwo butegetsi buzishyira mu bintu aho kuyanywa imbaraga buzishyire mu kubaka abantu. Bahugiye nyine muri iki kintu cyo kwanga ubaka ubutegetsi bwabo, bibagirwa ko hari ikibazo gikomeye cyane hagati y'abanyarwanda, kandi ko icyo kibazo iteka kizajya kizana kizana mbese ibindi bibazo bikomeye cyane, yaba ari Kagame yaba Habye. Icyari kibashishikaje hanini ni ukugira ngo bahe imbaraga cyabo Kagame, ni ukugira ngo yubake ikagira imbaraga, noneho ashyire n'ibintu hariya yubaka hirya no hino yerekana ko igihugu mukuru abanyarwanda bafite, ugasanga ntacyo kibabwiye. Ntabwo ari ikibazo gishobora kwirangiza ubwacyo kitashyizwemo imbaraga ngo bemere ko ikibazo gihari, bemere ko kiganirwaho ndetse kinashakirwa umuti. Ntabwo ikibazo ubwacyo cyakwirangiza. None se ni gute igihugu cyamenetsemo amaraso angana kuriya muri 1994 muri genocide yakorewe abatutsi, igihugu cyamenetsemo amaraso angana kuriya, igihugu cyamenetsemo amaraso nk'ayo tugenda dusobanura ya genocide yakorewe abahutu, ni gute abategetsi batumva ko ibintu ikintu kibanze gikwiye amahoro hagati y'abanyarwanda? Ni gute batumva ko icyo kintu gifite imbaraga kurusha zira za convention center, bakumva ko ikibazo nyamukuru kiri hagati y'abanyarwanda, bakirengagiza abantu bakikomereza urugendo nk'aho nta kibazo gihari? Niyo mpamvu rero ngo wa mugani ubutegetsi buraruhembera, kubera ko ubutegetsi ikigaragara nta mu kumvikana kw'abanyarwanda, ntabwo ubutegetsi bwifuza ko abanyarwanda bumvikana. Ubutegetsi bushingiye kudutsiko iteka buba bushaka yuko abantu bagira ibyo bapfa, bagira ibintu bibatandukanya kugira ngo bagire agatsiko kanaka biyitirira kabaha imbaraga z'ubutegetsi, noneho bityo ugasanga nyine niko gatsiko bishingikirizaho kugira ngo ingoma zabo zisugire zisagambe. Natanga ingero yenda mu magambo abangutse nka Kayibanda, ubutegetsi bwe Imana yabwubakiye ku Bahutu, noneho ugasanga umututsi arafatwa nk'umuturage ucagase. Ubutegetsi bwa Kagame bwubakiye ku Batutsi. Icyo ashaka kinagaragara ni ukugira ngo abereke ko hari umwanzi w'umuhutu urekereje ushobora kubica. Icyo ngicyo nicyo gikuru ahora ashyira imbere, ahora avuga ati abantu bashaka kugaruka gukora genocide muratange muraba imaso, ibintu birakomeye. Ariko ntibimubuze yuko baba ari Abahutu baba ari Abatutsi, aho ingoma igeze ubu ngubu irabica bose, aho ingoma igeze irica ku mpande zose. Ariko no abangaba icyo bazira ni uko bafite izi ukuntu bavugana n'abantu barwanya ibyiza twagezeho, abantu barwanya leta bashyigikiye bariya bashaka kuzagaruka gukora genocide mu gihugu, nicyo bariho bazira. Ugasanga mu by'ukuri ikiba kigamijwe ubwo kugira ngo bushobore kubona uko bugira imbaraga ziruta izo buba bufite iyo bukijyaho. Tukagana ku
ku gice cya kabiri, ariko mbere yuko tuhagana utagize icyo avuga kuri ibi ni Bwana Joseph Ngarambe, nagira ngo afate nk'iminota nk'ibiri itatu noneho tugane ku gice cya kabiri. Mukurikirana igihe ariko murebe igihe kiragiye, kiragiye rwose, mureke igihe ndonda kireba rwose, igihe ndonda kireba mu ruhare rwa FPR DMI mu ntambara rwose, murakoze. Igihe ndonda kireba nagira ngo Ngarambe afate nk'iminota ingahe kubaza ikibazo kugira ngo tubiganire, kubera ko hari ikibazo mwigeze kwibaza Sixbert na Musonera ngo mbese ni kuki ngo Abatutsi baba abantu nyine bahora bumvikanirwaho nyine bavuga ko ngo ari bo batera ibibazo kuri ziya ngoma z'Abahutu. Wabisobanuye byinshi mu by'ukuri, mwabisobanuye byabaza bibaza, ariko mu by'ukuri ibisobanuro bigenda biza mu byo tugenda tuvuga. Ahangaha ahubwo hari ijambo byahisege bingaruraho tutakoresheje wenda muri kino kiganiro, sinibuka niba twanabikoresheje mu gishize. Ijambo inyangarwanda, inyangarwanda ni ibintu bikunze gucurwa n'ingoma iri ku butegetsi na gaco nyine kayiri iruhande, abantu bakabita inyangarwanda. Umuntu yavuga ati iryo jambo mwatangiye kuryumva ryari, ahanga twasaranganya mu mateka yacu tukamenya icyo gihe iryo jambo ryaziye. Njyewe ndi umwana muri za 60 mbi Burundi, hari indirimbo yaririmbwaga n'impunzi ivuga ngo ganza ganza karinga ganza, bakavuga ngo ukuntu nyine ngo Abahutu nyine bari ku ngoma mu Rwanda badakunda u Rwanda, ngo kandi utarukunda si umunyarwanda. Ntabwo bakoreshaga ijambo inyarwanda, inyangarwanda baravuga, ariko utarukunda si umunyarwanda, utarukunda si umunyarwanda ntakarubemo, utarukunda si umunyarwanda ntakarubemo. Bakavuga ati ganza ganza kanza karinga, urumva rero ni ideoloji nyine yaba nubwo batari ku butegetsi, abantu bo muri runari ni ko umuntu yabita abantu benshi b'impunzi 99% bari runari, babogamiye ku mwami. Kuri bo nyine abazungu na kiliziya gatolika bari babambuye uburenganzira bwabo bwo gutegeka ubuziraherezo, noneho babiha abantu b'inyangarwanda badakunda u Rwanda mu by'ukuri, batagomba no kurubamo. Aha nanatanga n'urundi rugero, muri kiriya gihe cya ntambara hagati ya 1994 nigeze kuza mu Bubiligi, simvuga amazina ku muntu w'inshuti, wari umuntu ukomeye mu ndirimbo, ahurira n'abantu nyine bose bari barabaye aba FPR, wumvaga nyine bashyushye cyane muri bari inyuma ya FPR n'ibikorwa bya FPR. Mu gihe rero FPR yigishaga ibindi kuri Muhabura n'ahandi, ivuga nyine ubumwe bw'ukuntu Abanyarwanda bafitiye u Rwanda rufitiye urukundo, n'Abanyarwanda bose nta kuvangura, bose ari bene Kanyarwanda, uwo muntu ntabwo yari yamenye ko ndi n'Umuhutu. Twari ni igihe cyenyine w'Umuhutu wari aho ngaho muri twari mu Bubiligi, ariko akabona ntiyamenya ko ndi Umuhutu, aza kuvuga ati Abahutu icyazana ngo nabo bazahunge bumve. None bari aho bose bari bitwaye benshi, ntitwari munsi y'icumi bararebana, babura uko bamurye bamushema inzara, ndaseka niye mu mureke yivugira, ariko ni mureke yivugira. Yari umuganga, yari umuntu ukomeye w'umuganga, yabaga mu Budage niba nibuka neza, nawe ahita nyine ubona bimubabaje ko nyine hari umwumvise avuze ibintu nk'ibyo ngibyo ngo uwampana n'Abahutu nabo bagahunga bakumva. Ibyo bintu by'inyangarwanda abari ku butegetsi cyangwa se n'ababushaka bagafata abo badashaka bo mu bwoko ubu cyangwa wenda n'akarere akanaka ko nabyo birimo, cyangwa si inkomoko zimeze ko n'umatutsi bibaho, bati muri inyangarwanda nitwe turukunda. Icyo gihe rero gukunda u Rwanda no kwanga u Rwanda, murumva yuko ubwabyo ari amagambo bagenda batsindagira n'ideoloji abari ku butegetsi cyangwa se bashaka kugira ubutegetsi bagenda bashimangira. Bityo rero niyo baburiho bahora bashimangira urwo rwango, bakavuga bati umwanzi ni uyu nguyu mukanye Sixbert, sinzi umwanzi Sixbert rikomeje, bavuga ati bahora nyine nk'uko babwira Abatutsi bati Batutsi murebe neza, niko bimeze muri kino gihe, Batutsi murebe neza umwanzi arugarije, umwanzi buri gihe ni Umuhutu, nubwo baba batabivuze gutyo muri ayo magambo aba ari Umuhutu, umwanzi arugarije murebe neza
ndetse utarebye neza cyane wowe wumva ari umunyarwanda bakamukindura nka kuriya kwa Kizito. Ku gihe cyo cy'abahutu niko binaho byagiye bigenda, umwanzi wahoraga wugarijwe yugarije u Rwanda yabaga ari umututsi, yaba umututsi wo hanze yaba umututsi w'imbere. Ku bwa Habyarimana ntekereza ko bagosora ya raporo yabisobanuye neza ivuga iti umwanzi w'u Rwanda ni nde, n'umututsi w'imbere ni amashyaka atavuga rumwe na MNDCDR, ni abantu bose batishimiye ubutegetsi n'umututsi wari we wese yaba w'imbere yaba inyuma. Nuko nagira ngo ndenzeho kuko ibyo ari byo byose gukoresha urwo rwango kandi uvuga ko ukunda u Rwanda ni ikintu cyabaye intwaro, ni intwaro mbi cyane, ahubwo nicyo tugomba kurwanya muri kwa gushaka gushyira imbere ukuri no kumva ibibi biri muri twebwe nk'abanyarwanda, kuko abanyarwanda ahubwo tubifitemo uruhare ruhari. Nongere mbaze icyo kibazo nk'uko nakibajije, murakoze. Urakoze cyane Yozefu Ngarambe. Reka tujye ku kindi gice cya kino kiganiro, nagira ngo nyine icyo gice ni kirebana n'iyi ntambara, n'iriya ntambara yatangiye mu kwakira muri 90. Ndagira ngo ijambo mpite ndiha Jonathan Musonera. Musonera, mikoro yawe irafunguye. Musonera, ntabwo ndiho mwumva, reka tube dukomeje. Musonera, uranyumva? Hello? Uranyumva neza? Vuga, turakumva Musoni. Agomba kuba afite ikibazo cya tekiniki, ndabona avuyeho. Nyine ubwo twari tugiye kujya ku gice gikurikiyeho, reka menshyizemo hari akantu hano yigeze kuvuga, ndaza kugasobanura nyuma, reka menshyizemo mu mwanya dutegereje kwagaruka. Ibintu by'amoko iwacu niyo yamunze igihugu, kugeza aho ukuri kutagihabwa agaciro, ahubwo mbere y'ugiye kuvuga anavuga ukuri babanza kureba amazuru, uretse ko ahanini baba banabeshye. Kandi ndashaka kugira ngo ngaruke ku kintu gito ubukeye yavuzeho ngo hari jenoside yakorewe Abatutsi, ngo hari n'abandi bantu bapfuye, yumva gusinyemera impamvu ni iyihe? Abandi bantu ni bande? Ni Abazungu, ni Abagande, ni Abanyarwanda. Hari Abahutu bapfuye bazira uko Imana yabaremye. Two kujya icyo kintu abantu benshi bakunze gutinya kukivuga, kubera iki? Kubera iriya leta. Abo bapfuye ni bande? Bande ni Abahutu bazize uko baremye, nk'uko Abatutsi bazize uko baremye. Rero ndabinginze, ntabwo ubwiyunge, ubufatanye kugira ngo umunyarwanda azumve ko afite amahoro atamenye ukuri, cyangwa se ngo umuntu ahabwe agaciro ke nk'umuntu. Abatutsi se bo bazize iyo jenoside, bo yabahaye agaciro k'amagufa yabo yari yamanitse mu kabati hariya? Nta nubwo wasobanura ese amagufa y'Abatutsi n'Abahutu wayatandukanye utari amagufa, wenda ko amazuru utari buyabone. Bukwiye kujya ahabona, kuko niba dushaka kubaka urukundo mu Banyarwanda, igihugu dushaka kiri imbere hariya ni igihugu kirimo ukuri. Ndibaza Iburuseli, wavugiye Iburuseli ku itariki 23 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2012, yahise icyo gihe niko yitwaga Ikondera Info. Ni mu kiganiro mbese mbwirwaruhame cyari cyabaye, cyari cyahuje abantu baturuka mu mashyaka atandukanye, ku buryo rero wabonye umwanya wo kugira ngo usobanure ibintu bimwe na bimwe bakora politiki batinya no kuvuga berura, kandi bavuga ko batavuga rumwe na leta, bavuga ko bashakira umuti ibibazo by'igihugu. Nari
ijambo haba ikibazo cya tekinike ndagira ngo nguhe ijambo ukomeze tuvuge kuri kiriya gice kirebana n'intambara yatangiye mu kwakira umwaka w'1990 musonera urakoze umuvandimwe Sixberry nibyo naringize ikibazo cya cy'umurongo wa telefone kandi nanone ngushimire cyane iryo jambo wari ushyizeho bigaragaza ko uko kuri twamye tukurwanira kandi ko ariko kuzadufasha gutsinda ari nayo mpamvu Rwanda Truth Commission twayishyizeho kugira ngo izahe buri wese uburenganzira bwo kuvuga ukuri kubyazi reka twinjire muri iki gice cy'iyambere kwakira 1990 FPR Inkotanyi ziteye u Rwanda ziturutse Uganda mu by'ukuri iby'iyi ntambara nagiye mbivugaho inshuro nyinshi urwango n'ubukana bukarishye nasanze muri iki gisirikare byahinduye byinshi ku buzima bwanjye kuko urebye uburyo iyo ntambara yari iteye n'uburyo yakorwaga ibyinshi wasangaga ibyavugwaga cyangwa se ibyari byanditse mu mpapuro bya programme 8 za FPR zari zinyuranye cyane n'ibyakorwaga mu gisirikare cyangwa se ibyakorwaga ku ruhembe rw'umuheto mu gihe cy'intambara nagiye mbivugaho mbigarukaho kenshi uru rwango n'ubugome bwari buhari bwasubije mu mateka nari narize mu ishuri y'ibijyanye n'ibyo twarimo tuvuga mu kanya by'ibiboko shiku n'ibindi ibyo bintu mu by'ukuri byarakoreshwaga no mu gihe cy'intambara ya FPR uwabaga yakoze agakosa yagombaga gukatirwa iboko akubitwa umwana wananiwe wagerageje gushaka gutoroka ngo asubire za Uganda utarakubitwa ifuni yakubitwaga ibiboko 400 hakaba kubitwa 200 abakubitwa 100 bijyanwe nuko bamukatiye izo nkoni kubera ikosa ryabaga ryakozwe cyane ko iyo wakubitwa izo nkoni cyabaga ari igihano cyoroheje ubundi igihano cyari agafuni iyo rero urebye mu ntangiriro z'intambara ukareba uburyo abantu bagiye bapfa wahera uburyo General Fred Gisa Rwigema wari uyoboye Inkotanyi muri 1990 yapfuye n'uburyo ibyo bintu bihishwa ntibijya ahagaragara wamara kubibona ukareba uburyo abari bamwungirije aribo babaye ingana na Bunyenyezi bapfuye kugeza aho Kagame aho yari muri Amerika abaza niba batari Rwigema yashizemo umwuka ngira ngo mwakurikiye interview yavuga ko ngo ya virusi abaza niba byarangiye muri ibuka neza uko yaje abo bandi bose bakicwa babunyenyezi n'abayingana hakurikiraho n'abandi basirikare benshi twagiye turondora noneho wareba uburyo ibitero byakorwaga n'uburyo abahutu bicwaga cyangwa se uburyo abazaga mu gisirikare uburyo bavanguraga bakamenya abahutu bakamenya abatutsi bavuye i Rwanda cyane ko nta tandukaniro rinini ryari riri hagati y'abahutu n'abatutsi bavaga mu Rwanda kuko urebye bashyirwaga mu gatebo kamwe bavuga ko abasigaye mu Rwanda bari abahutu nabo bari batangiye abenshi bagiye bicwa ababashije kurokoka ni inkiri ya hato nka yafu isigara mu bugari ariko noneho wareba mu igabwa ry'ibitero wareba
uburyo bwakoreshwaga mu bwicanyi na sistemu ukuntu yari yubatse wakwibaza utese uru rwango rukarishye rufite ubukana bumeze uko twagiye tububona bwari bushingiye kuki. Ngira ngo mwese uko turi kumwe muri iki kiganiro ndetse n'uko dufatanije muri iyi nzira yo kurwanisha ukuri no kwerekana amateka yacu, nkunda kubabwira ngo ntabwo muzi FPR Inkotanyi, ntabwo muzi DMI ubukana bwayo. Muramutse muyimenye, uwo ari we wese yakora ibishoboka akayirwana, akayirwanya yivuye inyuma amasaha 24 ku minsi 7. Kubera iki? Kubera ko ubwicanyi bwagiye bukorwa mu buryo bw'ubuhanga, mu buryo buteguye, mu buryo butari mu by'ukuri nk'ubwo twagiye tubona bwakoreshwaga n'abicanyi bo mu butegetsi bwa Habyarimana muri Jenoside. Ubu bwicanyi bwagiye bukorwa intambwe ku yindi uko twagendaga dufata uduce twagiye turwaniramo kuva 90, cyane cyane ariko ubwicanyi bwakaze mu gihe cya 91 kugeza 94 dufata igihugu, niho ubwicanyi bwari bukarishye cyane. Kuko nyuma yicwa rya Rwigema na Bayingana na Bunyenyezi, intambara yabaye nkinaniranye, habaho gusubira inyuma no kongera gutekereza ubundi buryo bwo kurwana intambara, ari nabwo Kagame yazaga agafata ubutegetsi bw'Inkotanyi, agafata FPR, agafata na RPA igice cy'igisirikare ndetse n'igice cya politiki, ku buryo nubwo byitirirwaga ko Kanyarengwe ariwe perezida wa FPR n'abandi bose bari bamwungirije, ariko byose byayoborwaga n'ishami rya DMI. Iryo shami rya DMI niryo ryari bikubiyemo imitwe cyangwa se amashami yo kwica, yaba ayica abasirikare banenga ibikorwa nabi cyangwa se ibikorwa bikorerwa abandi basirikare, yaba ari uburyo bwo kwica abahutu aho twagendaga tunyura, byabaga ari uburyo buteguye cyane nk'uko n'ubundi nagiye mbisobanura mu biganiro byabanje. Mwambaza mutese DMI yari kintu ki? Ubundi mu bigaragara DMI ni ishami rishinzwe iperereza rya gisirikare, ubundi nicyo ryakagombye kuba rikora. Ariko mu gihe cy'intambara ndetse no muri iki gihe, nshaka no kugira ngo abadukurikiye banabyumve neza, amashami yose mubone muri kiriya gihugu, mwumva ngo hari polisi, ngo hari daso, ngo hari inkeragutabara, hari igisirikare, hari iki, ibyo byose umutwe ubikuriye ni DMI. Niwe utanga amategeko muri izo nzira zose, nta kintu na kimwe gipfa cyangwa cyitwa kidakontrowe na DMI. DMI yari yubatse ku buryo buteye ubwoba. Igisirikare uko cyari cyubatse, nk'uko n'ubundi nagiye mbisobanura, nagiye mbere kukuntu sekisiyo y'abasirikare batarenze 15 habaga harimo abaneko bagera kuri 3, noneho platuni irimo abasirikare bagera kuri 40 cyangwa 45 babaga bagizwe mu by'ukuri n'abamane ni sekisiyo 3 zabaga zigizwe n'abamaneko batari munsi y'icyenda mu basirikare 30 cyangwa 35 40.
noneho mugende muzamuka murebe ko imwe cyangwa company imwe ibifite platoon eshatu murebe mugende mukuba mwumve abamaneko bagabaga barimo noneho hakaba isha mu bwaryo rya DMI abo ni abasirikare bakoreraga n'abamaneko bakoreraga mu gisirikare imbere ishami rya DMI ryabaga rifite batari yaryo iyo ishinzwe gufata abasirikare bafatiwe ku rugamba bakabajyana mu training wing aho bahabwa imyitozo n'izindi nyigisho zijyanye n'imiterere y'igisirikare bajemo aho bafatiwe cyangwa se gushyira abaturage inyuma y'imirwano kugira ngo babarindire inyuma DMI rero ntabwo ari kubundi yabikoresheje ahubwo abo baturage yarabicaga ikica mu basirikare bafatiwe mu mirwano ugasanga ikishinzwe ni ukugenda inyuma y'abari ku front line igenda yica ariyo mbega ari nka cyo yari igamije twihuse cyane mu bigaragara cyane byagaragaye cyane mu buryo bugaragara 1993 1993 mwabonye impunzi za Nyacunga impunzi nyinshi zagiye zihunga igihugu zikwira mu gihugu hirya no hino hatari imirwano nizo zagenda zigusobanurira abacitse ku icumu uko byari biteye noneho 1994 namwe mwari muri kiriya gihugu twagiye tubiganiraho uburyo iyo sisiteme yari yubatse n'abari bayikuriye n'uburyo bagendaga bica abo bantu ugasanga mu by'ukuri n'uyu munsi wa none abari kuri top y'abicanyi nibo bakiyoboye kuva muri cya gihe cy'intambara uretse bamwe bahunze abandi baricwa urebye ubundi sisiteme yari yobowe na Kagame hagakurikiraho Kayumba hagakurikiraho Steven Barinda hagakurikiraho Nziza na Rwahama abo nibo bari bakuriye ubwo bwicanyi bwose noneho bakagira amashami yabo ayobowe na badani n'abandi bari baratoje muri ayo mashami y'ubwicanyi ariko kuri top hariho Kagame Kayumba Steven Barinda Rwahama na Jacques Nziza na Kabarebe wari escort wa Kagame ariwe wahuwa coordinatingaga ibyo bikorwa cyane cyane hagati ya Kagame na Kayumba Nyamwasa kujyana amakuru amwe yavana kwa Kagame ajyana kwa Kayumba andi akavana kwa Kayumba yasubiza kwa Kagame kwanga ko ibintu bigenda bica ku byombo twavugiragaho ku buryo bitamenyekana mu biri bukorwe noneho Kagame koherereza Kayumba ibigomba gukorwa akabishyira mu bikorwa aho bagomba kwica aho twagiye tuvuga za byumba za giti za Kibungo aho hose akagenda atanga amabwiriza muri ya mashami ari mu gisirikare imbere akagenda akora ayo marorerwa noneho na ya batayo iri inyuma igenda yica niko byagenze rero ku Gikongoro ikibeho niko byagenze mu Ruhengeri niko byagenze muri Kongo niko byagenze Gisenyi ni nako byagenze Rutare ni nako byagendekeye abagogwe n'abanyamurenge bari mu nkambi ya Mabira aho babateye bakabica bavuga ngo ni FDR yateye ariko mu by'ukuri ari inkotanyi zinjiyemo ku buryo izo mpunzi z'abagogwe n'abanyamurenge bavuze bati no ntabwo abantu baduteye bamwe twababonye n'abana bacu byabaye ngombwa ko iyo nkambi bayisenya bamwe babajyana ku Kibuye abandi byumba barabatatanya kugira ngo hataguma ayo makuru ataguma gukwira ubwo bugome bwose buteye butyo bwagiye bukorwa mu buryo bwari bwarateguwe mu buryo bwiza bwo kwica abahutu mu by'ukuri ari naho nshaka kwihuta kugira ngo ngaruke ku byo bigenda bigaragara ubu ngubu byaho bagenda bavuga ngo babonye imirambo bacukuye ibyo birimo imirambo y'abishwe ngo
ngo b'abatutsi ngo ibihumbi umwaka ushize bavugaga ibihumbi 84 ibihumbi 84 415 ngo bataburuwe ikabuga muri kariya gace. Nanone ibi nigeze kubivugaho mu kiganiro, ibihumbi 84 byataburuwe ntabwo interahamwe zigeze zigira umwanya wo gucukura ibyobo byo kuzahambamo abatutsi. Interahamwe zaricaga zikajugunya ku karubanda, ntabwo zigeze zigira umwanya wo kwica ngo babashe kwica ahantu wakoranyiriza abatutsi 84 ubirunde mu mwobo. Aha ngaha aho twafataga ndibuka turwana butamwa muri kiriya gice cyose hari abahutu bahunze baturuka za Bugesera no muri biriya bice za Kibungo baje baza berekeza za Butamwa muri Kigali ngari. Uko bazaga basanze aho ngaho twarahafunze, ndibuka ko tujya kurwana mu Kigali twagarutse dusanga DMI niyo yari ishinzwe icyo gice cy'inyuma, hari abantu benshi yiciye mu mashuri na za kiliziya. Icyo gihe Koloneli Ngoga wari uyoboye batayo 59 atanga itegeko ry'uko bazana amakamyo abantu bari basigaye aho bakabatwara. Tunagirana ibibazo na DMI abamenyesha abwira ati ntabwo mwaje ahangaha kwicira abantu ahangaha mutumuke muve hano. Basubira inyuma epfo cyane nyuma yaho twarwaniraga. Abo bantu bagiye bapakirwa amakamyo bajyanwa za Kabuga, n'abandi baturukaga i Kigali bamwe bajyanwaga i Kabuga abandi bajyanwaga i Byumba. Kuko hari Kabuga twanahafashe vuba rwose, imirwano yari imaze nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu, ntabwo hari hagapfa abantu benshi cyane nk'uko byari biri byagenze ahandi hantu. Abo bantu rero benshi bishwe nibo batambwe muri ibyo byobo, kuko byakorwaga na DMI n'igice kinini cyari cyowe na Rwahama cya military police, n'ikindi cyari cyowe na Mugambage cyari kirimo abakada bari aba political commissioners. Abo nibo bari bagize igice cyo kugenda bacukura ibyobo no kwica bashyiramo imirambo y'abahutu bagiye baturuka hirya no hino. Aho rero mu gihugu hose niko iyo systeme yari iteye, kandi ndize nuko Kayumba yarahunze n'ama escort yari iyo barutayombya n'abandi bashobora ibi bintu babaye abantu b'imfura, uretse ko ndahamya ko banabugira bakagombye ibintu kuzabisobanura neza kuko nibo bari babikuriye ni nabo babikoraga. Ibindi byakorwaga na badani nibaza ko basitsibere bari mu barahungiye ngira ngo za Byumba, ibi barabizi barabibonye nabo muri bo bagarukiye ku rwobo. Ikindi nagarukaho ni muri abugome nanone navuze bwo gushahura bwakorwaga n'abandi. Iyi ni imwe muri sisiteme nanone ya FPR yagiye ikoresha muri 1994 tumaze gufata igihugu, aho yashakaga bamwe mu bahutu bazakorana nayo yagiragaho ibanza gushahura ikagira nabo ikorakora ku bugabo bwabo ibereka ko nibatemera amategeko yabo bazabashahura. Bituma abantu bamwe bemera gukorana nabo mu buryo bari barabaye kandi barahahamutse. Bamwe muri bo bashobora kuba barahunze, abandi bakaba bakiri mu gihugu imbere. Ubwo bugome bwose n'ubwo bwicanyi bwagiye bukorwa ntibuvugwa. Ikindi ntabwo abahutu bigeze bahabwa umwanya wo kugira ngo babashe kuvuga ibyababayeho, bashiri no kuririra ababo no kubashyingura. Uyu munsi wa none FPR DMI igenda ikaburura ibyo byobo ivuga ngo ni abatutsi bishwe muri 94. Noneho ukaba wakanibaza uti ese kuki ibyo byobo buri gihe bategereza ko ukwezi kwa kane kugera bakabona gutaburura? Ibyo bihumbi 84 navugaga by'umwaka ushize babitaburiye ngira ngo ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane umwaka ushize, iby'ubu ngubu babitaburiye ejo bundi ku itariki 7. Ni iyihe mpamvu ituma buri gihe bagomba gutegereza ko bataburura muri uko kwezi bataragiye babigaragaza mu bihe byashize?
ndabona umuyobozi wa radio amereye nabi, reka ndekera aho ngaho umpe ijambo bagenzi banjye. Murakoze. Wakomeje kuvuga ugasoza yenda ko igihe cyari kigeze ariko nanjye ndumva kimwe nawe twasoza usoza wasoza wenda umwe muri mwe yasoza wenda Joseph cyangwa wowe murakoze. Mu magambo make yagiyeho cyane rwose navuga yuko ihembera rwango ryagiye riba intwaro y'ubutegetsi bunyuranye uko bwagiye busimburana mu Rwanda rwacu, haba ku ngoma za cyami, haba no ku ngoma za Repubulika. Urwango rero rukoreshwa mu gufata ubutegetsi no mu kugerageza kuwugumana. Wiyemeje gukira ubushita agomba kuburata, bityo rero twebwe nka Rwanda Truth Commission cyangwa se ishakwe Rwanda Freedom Movement tugomba gukomeza gahunda yacu yo kuvugisha ukuri, yo kwamagana ibi byose byagiye bibangamira umunyarwanda, yo ku ibyo nibyo bizazana mu by'ukuri urukundo, kuko ahatari urwango mu by'ukuri urukundo rutangiye kugira imbaraga. Bityo rero dukomereza aho ngaho rwose, kandi rero nishimishwa n'uko hari abantu batoya urubyiruko rwatangiye kumva ino message, basigaye bavuga rwose ukagira ngo nitwe turi tuvuga. Murakoze nshuti mwarimu duteze amatwi rero ino ni Radio Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement. Twari dukora ikiganiro kijyanye na association yacu yitwa Rwanda Truth Commission, mumaze benshi kumenya. Naho ubutaha ikiganiro cy'uno munsi twari duhuriyeho na Sixbert Musangamfura warukiyoboye, Dr. Nkiko Nsengimana wari umwe mu bagomba nyine gukora icyo kiganiro, kimwe na Jonathan Musonera, abo bombi bakaba kandi bari ari abayobozi bakuru ba Rwanda Truth Commission. Nanjye Joseph Ngarambe, umuyobozi wa radio, wari waje gufasha Sixbert Musangamfura umaze iminsi ayiyoboye. Naho ubutaha rero nshuti muduteze amatwi, kandi rero dukomeje kwifatanya mu kababaro n'abagiye bababazwa n'amateka yose yo mu Rwanda, Abahutu, Abatutsi, Abatwa, ndetse n'ababonye ubwenegihugu ku bundi buryo cyangwa se banarikirenganiyemo ari abanyamahanga. Ijoro ryiza rero aho bwije, umunsi mwiza utari urindwa coronavirus, aho bukeye wenda kuba kibasha gukora.